mbona banze no kundangira siko mara bitonze cyane none urumva nta kibazo kiri muri uru rugo wabaye ikizi nishime umwana wanjye adahari naramuzi Sora mu buzima rwagiye gupfuza amubona aho yagiye urahazi mu gihe nta neza itangazo mvise rikubikira ko yapfuye byabe byose arahari ikirenze gupfa niki ariko mada kuki uzahora mu bintu nk'ibyaba umuntu uba mu rugo nta rurimo ngo harimo ko nabaye umunyamasengesho cyane niyo mpamvu nawe ugiye kujya umbonamo nk'ikigoryi mbese nk'uko abantu bigwa babivuga ikigo yise wumvise ariko mvuze ndakubwiye ngo byizere uzi ahantu umwana wanjye ari ntago nanjye mpazi none urumva kuba mfite ikibazo cy'uko umwana wanjye adahari urumva mbese ntacyo bivuzeho ntacyo bikubwiye ntago ari umwana wawe none se dukora iki kugira ngo tumubone niho nakagombye kuba mbiba niba ngiwe naraje nkakubaza umwana ukambwira ko utaza ahari ari weho mwirigwana nese si bishoboka ko yagenda ntaza egura ntago ari uruhinja nabaza buri kantu kose nimba arahajya akanuga ko arahagiye ntabwo nayo kumubangamira ngo mubuze kugenda Amaridi njyewe imikino urimo urankina muri iyi minsi nuko abantu bahanga bameze ntabwo nari mbizi sheri nanjye ntabwo nari mbizi ko ari uko nguko bameze kari heza ahantu ni heza ahantu ni mu mahumbezi umwana ntawe uhari ubwo urumva mbese nta nkeke binteye kuba ntari kubona umwana wanjye nyine kuba utari kumubona biteye ikibazo ariko nanone reka tube tubyoroheje hari igihe twayaba ari butaha uyu munsi ukamubona ariko se Kevin we ko ntawe nigeze mbona nawe barajyanye Kevin arahari mu gikari Natasha yaryamye ari mu mirimo arahari mfite igishi